mirwano yeje yasize M23 irimo birometro 5 by'umujyi wa Sake. Yego. Irimo birimo mu birometro 7 byabaya rubaya ni centre. Ni centre minière. Yego. Abandi barapfa nejo bundi barashize nuko ubu batagishaka kugaragaza n'imirambo yabo cyangwa amakarita yabo. Ariko ngo bambuye imbunda ya BM yo mu bwoko bwa BM. Kini njua kajiteguza. Kwa hati ni mwitonde zawate, mwitegure njie zawate. Use inshuwa nyishi mafu ze kwa wazate Urwanda. Ni nyishi aliko na uwa, bazimbara kazi Urwanda. Kwa hali kwa kukurula, abatura kuyangu wazaa mutori. Yego. Ndagushimiye mwifurije kugubwa neza no kugira amahoro n'amahirwe kuri hagiye hatandukanye. Iyi ni Umuco wacu TV, televiziyo, YouTube channel mukunda kandi nayibakunda cyane. Mbashimira mwe mwese mwakoze subscribe. Mbashimira kandi namwe mudukurikira kandi mutarakoze subscribe. Tubashishikariza kuba mwakora subscribe. Imana ikomeze barinde kandi ibahe umugisha. Mutumenyereye mu nkuru rimwe na rimwe tutagaragara cyangwa tudakora ubusesenguzi, ariko ibi ni ibiganiro tugiye gutangiza tuzajya dukomeza tubagezaho kugira ngo tuganire bitandukanye ku nkuru ziri kuvugwa by'umwihariko zigezweho. By'umwihariko tuzatugira abatumirwa bagiye batandukanye, inzobere mu makuru mu bitewe n'ibizaba bigezweho, kugira ngo batuganirire badusobanurire by'umwihariko ibyo mumenyereye bijyanye na politiki na diplomasi by'u Rwanda ndetse n'ubusugire n'umutekano w'u Rwanda, kugira ngo turusheho kugira Urwanda rwiza rutuje kandi rutekanye, cyane ko rukataje mu iterambere. Rero ntabwo natwe tugomba gucikwa aho ngaho, tugomba gukomeza mu ntero imwe ya nyakubahwa wa Perezida wa Repubulika, natwe tukagerageza kandi tugaharanira kumuhesha ishema no gukora Urwanda no kubaka Urwanda twifuza. Inkuru rero tujye kuganira ku uyu munsi turibanda cyane ku nkuru zitandukanye ziri kuvugwa mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Ni mu baturanyi ndetse n'intambara ihari ifitanye isano n'u Rwanda, kubera ko a Repubulika ya Demokarasi ya Kongo biciye no kuri perezida w'igihugu bwe yivugiye yuko yiteguye kuzatera u Rwanda, ati azahagara, ati afite misire cyangwa se imbunda yabirigo bikarasa mu Rwanda. Rero ibyo ntabwo twabirenze ngo tugomba kubiganiraho, cyane ko n'umuvugizi w'igisirikare cy'u Rwanda, brigadier general cyangwa general de brigade Ronald Rwivanga ubwe aherutse gutangaza ko biteguye rwose Repubulika ya Demokarasi ya Kongo igisirikare cyayo n'igitero Rwanda kizasanga u Rwanda rwiteguye. Ni byiza ko rero tuzajya tubiganiraho tugasesengura tugatumira inzobere zitandukanye kugira ngo murusheho kumenya ibintu iyo biva ndetse n'iyo bigana. Intambara iri muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ni intambara y'umutwe wa M23 witwa Intare za Sarambwe. Ni abarwanira ukubaho kwabo babujijwe cyangwa se batotejwe igihe kinini babuzwa uburenganzira mu gihugu cyabo cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, cyane ko ubutegetsi bwa Kinshasa muri uyu mwaka bwagiye bwerura inshuro nyinshi bavuga ko abakongomani bavuga ururimi rw'Ikinyarwanda atari abanyekongo ahubwo ari abanyarwanda, bavuga ko bazabasubiza iwabo. Ni imvugo zagiye zivugwa n'abayobozi batandukanye nk'umuvugizi wa guverinoma akaba na ministre w'itumanaho Patrick Muyaya. Ni imvugo zagiye zivugwa na perezida w'igihugu. Ni imvugo zagiye zivugwa na ministre w'ububanyi n'amahanga Christophe Rutundura. Urumva ko si ibintu nge mpimbiye, ahubwo ni ibintu byagiye bivugwa n'abantu bakomeye mu butegetsi bwa Kinshasa. M23 rero iri kurwana n'ubutegetsi bwa Kinshasa, ingabo za Repubulika Demokarasi ya Kongo, Force Armée FARDC, yani FARDC mu mpine ariko ni Force Armée Republique Démocratique du Congo, zifatanyije
na numutwe w'inyeshyamba kandi washyizwe mu mitwe iterabwoba wa FDLR abafatanyije kandi nanone n'imitwe itandukanye ya Mayimayi na Nyatura izwiho kwica no gutsemba abatutsi muri Republika ya Demokarasi ya Kongo ndetse no kwibasira abandi bavuga urimi rw'Ikinyarwanda. Iyo mitwe yose yabumbiwe mu kiswe wa Zarendo cyangwa se abakunda igihugu cyangwa se reserviste na ko biswe reserviste go wazarendo bisobanuye abakunda igihugu ariko reserviste nyine ni abantu biteguye kutabarira igihugu si ibyo gusa kandi ni nuko bitabaje abacancuro b'abanyamahanga by'umwihariko b'abanyaburayi b'abazungu abivugwa ko bagiye baturuka mu Burusiya, Rumeniya ndetse n'ibindi bihugu nkuko bivugwa ubu rero biravugwa neza ndetse biranemezwa n'ubutegetsi na n'ubuyobozi bwa M23 ko hinjiyemo igisirikare cy'u Burundi ku masezerano ya Perezida Tshisekedi na Perezida Evariste Ndayishimiye w'u Burundi kugira ngo barwanye M23. Amakuru rero nuko M23 ikomeje kubivuna yarabatsinze ku buryo imirambo ari myinshi cyangwa se mayiti mu rurimi rw'Igiswahili mayiti z'Abarundi ni nyinshi cyane. Imirambo yagiye igaragazwa ndetse n'imbohe zikagaragazwa n'ubuyobozi bwa M23 yaba kuri Twitter ndetse n'ahandi no mu matangazo ya M23 byagiye bivugwamo. Rero urumva ko M23 ibyivuga ifite impamvu ishingiraho yemeza ko abasirikare b'u Burundi bari mu mirwano aho ubutegetsi igisirikare cy'u Burundi cyo cyabihakanye kikavuga ko ahubwo ngo M23 yibasira abasirikare babo bari muri Yishe. Ariko si uyu munsi ko makuru nge mfite yize waturuka imushaki Karuba ndetse na Sake yemeza yuko mu mirwano y'ejo bundi nako y'ejo habonetse abasirikare b'u Burundi cyangwa se imirambo y'abasirikare ifite amakarite d'identité y'u Burundi. Ukibaza uti ko ingabo za Yishe z'u Burundi zatashye ndetse n'ingabo zose za Yishe zatashye noneho byagenze gute kugira ngo abasirikare bafite ibirango n'amakarite d'identité y'u Burundi bagaragare muri iyo mirambo ndetse no mu mbohe. Deka nkuko mwagiye mubikurikirana twagiye dukora ibiganiro tukabicisha hano turi kumwe n'umusesenguzi basesenguzi batandukanye ariko cyane umusesenguzi Julien niwe wadusobanuriye uburyo ki abanyekongo bavuga urimi rw'Ikinyarwanda babayeho muri Kongo. Reka mbikomozeho gatoya ariko nze kugaruka tujya ku makuru agezwe kuri uyu munsi. Ni impamvu zigera nko muri eshatu zitandukanye. Impamvu ya mbere ni yuko u Rwanda rwahoze ari rugari bitandukanye n'uko rungana. Rero mu gihe cyo gukata imipaka bakase imipaka bakatira hagati basiga igice kinini ku ruhande rwa Republika ya Demokarasi ya Kongo atariho honyine gusa igice cy'u Rwanda cyasigaye no muri Uganda cyarasigaye ndetse no muri Tanzania ngo agace gatoya ariko cyane igice kinini kiri muri Uganda kikaba no muri Kongo. Abo banyekongo rero bari abo baturage b'abanyarwanda bo muri urwo Rwanda rw'icyo gihe rwari mu butaka uyu munsi bwa Republika ya Demokarasi ya Kongo bavugaga ikinyarwanda, imico yabo ni ikinyarwanda ndetse n'ibice byaho ngaho byitwa amazina yo mu kinyarwanda. Ubwo ni uburyo bwa mbere mu buryo butatu twababwiye banyarwanda bisanzemo. Ubundi buryo nyuma y'abakoloni bamaze gukata imipaka bakeneye gucukura amabuye y'agaciro ndetse n'indi mirimo isaba imbaraga muri Kongo biba ngombwa ko bitabaza abantu bakuye mu Rwanda. Abo bantu rero bajyagayo bajyanwaga n'imiryango yabo bagerayo bagahabwa imirima bagatura abo nabo bagiye baba aba Kongomani. Birangira rero igihe cy'ubwigenge kigeze barabaye abanyekongo ndetse bahabwa n'ubwenegihugu bwa Kongo. Hari n'abagiyeyo nk'impunzi bagiye batandukanye abo nabo bahaba igihe kinini bageraho baba impunzi. Wenda birashoboka ko hari ubundi buryo ariko nabwo tuzagenda tubuganiraho mu nzobere n'abasesenguzi tuzagenda dutumira ngayo nguko uko babaye muri Republika ya Demokarasi ya Kongo. Nyuma rero muri 1994, 1995, 1996 ingabo za RPA zahoze ari za RPA ubu zabaye RDF zibohora u Rwanda zabohoye u Rwanda. Ingabo zahoze ari za FARC ex-FARC zirahunga kubera umubano mwiza wari hagati ya leta ya Habyarimana ndetse na Mobutu bahitamo
kwakira ubutegetsi bwa Kongo mu mbutu yakira ingabo zahoze ari za zahoze ari za fari exfari babakirana n'imbunda zabo zose barangije babatuza hafi amategeko ya ONU yagenga impunzi agenda ko batura kure y'umupaka ahubwo babatuza hafi y'umupaka bagamije ngo kugaruka bagatera Rwanda rero abo ngabo bageza aho ngaho n'ubundi ntibagumana bwabo umuntu ahubwo batangiye gushaka uko bica abanyekongo by'umwihariko bo mu bwoko bw'abatutsi bari basize bakoze genocide yakorewe abatutsi mu Rwanda bashaka kwikomereza muri Kongo ngo bice abatutsi bariyo birangira bahunze kuva icyo gihe rero hari impunzi mu Rwanda muri Uganda muri Kenya n'ahandi henshi z'abanyekongo bavuga ururimi rw'ikinyarwanda bamwe bo mu bwoko bw'abatutsi benshi bo mu bwoko bw'abatutsi izo mpunzi zirahari zimaze imyaka hafi 30 uyu munsi abenshi mu bagize M23 nabavukiye mu nkambi bari kurwanira uburenganzira bw'igihugu cyabo bari kurwanira iwabo ngaye nguko rero iyo niyo nkomoko mu ncamake y'intambara yivuka jya M23 y'intambara ya M23 uyu munsi M23 yagibaho inshuro nyinshi tuzabasese ngo zabazabitubwira abaye CNDP yabaye RCD yatangiye ari RCD iba CNDP ndetse iba na M23 ngira ngo muzirora nkunda CNDP ya rorankunda iba M23 n'ukwibutsa amasezerano yo kwa tariki yo ku itariki ya 23 z'ukwezi kwa gatatu 23 mars n'ukwibutsa ayo masezerano Kongo yasinyanye nabo urebye mu gihe hafi imyaka Tshisekedi agerageza kurwanya M23 byaramunaniye ndetse M23 ahubwo uko agerageza kuyirwanya niko imwambura n'ahandi hashya ingabo za ya sezaraje zategaragaje kuri ko M23 nta kosi ifite ikibazo ari FRDC ariko nkuko bikunda kuvugwa niyo turufu ya Tshisekedi ndetse yanabigaragaje ari kwiyamamaza yuko iturufu ye ari Urwanda ari kurwana n'u Rwanda iturufu ye ari Perezida Kagame setu niba ari uko Perezida Kagame ari umustari ku isi ukunzwe ari Perezida ukunzwe n'abantu benshi byashoboka ko ariyo turufu Tshisekedi yahisemo gukoresha kugira ngo arebe ko yabona indi manda nubwo bitoroshye reka ndeke kwizimba muri menshi yanjye ahubwo mpamagare ku murongo wa telefone mfite umusesenguzi umwe mu basesenguzi ukurikirana cyane intambara ndetse na politiki yo muri Repubulika Demokarasi ya Kongo yitwa Olivier reka mpamagare ku murongo wa telefone Olivier ubundi atubwire byinshi uko bimeze uko intambara imeze uyu munsi uko rwaserera zijyanye n'amatora nazo zihagaze uyu munsi byose murabikurikirana muri kino kiganiro kizakigenda kigaruka kenshi kugira ngo musobanukirwe ibintu uko bimeze ndetse niyo bigana nkuko nabibabwiye intambara uyu munsi iri kubera cyane mu bice bya Mushaki Karuba ndetse no hafi ya Sake amakuru dufite ndetse yiruye yacicikana no kumbuga nkoranyambaga nuko ngo M23 yaba yarahawe order yo gucubya yo gukubita umwanzi aho atera turutse cyangwa gucubya imbunda nini ndetse n'ibindi bakoresha basheringa barasa mu bice bituwe n'abaturage bahungabanya umutekano w'abaturage ba Mushaki na Karuba amakuru dufite na yuko M23 ngo ushobora kuba yarahawe oda yo gufata yo kwirukana FRDC urumva kwirukana FRDC aho itera M23 iturutse n'ahandi ni Sake mu mugi w'Isake urumva rero ko M23 ushobora kubiri kurwana ngo ifate Sake FRDC nayo ikabiri gukora iyo bwabaga ngo irebe ko itakwamburwa Sake ariko ngo bari gupfa ari benshi amakuru mfite nayo yuko ngo ubu ngubu amakuru nahawe n'umuntu nizeye na yuko ngo mu mujyi wa Sake hari mirambo myinshi y'Abarundi ndetse ngo bambuwe n'imodoka n'imwe mu mbunda itwa igendera ku modoka cyangwa za mbunda ziba zifite amapine imwe mu mbunda yitwa BM ngo ku munsi w'ejo intare za sarambwe zayambuye M23 rero ifite tekiniki iri gukoresha muri iyi minsi cyangwa muri izi ntambara aho ireka FRDC ikaza ikinjira mu bice bya M23 ubundi bakabakubita ngo ni tekinike yo gukubita cyangwa se yo kurwanya umwanzi mu buryo ugukubita umwanzi ukamubabaza kugira ngo bireke kuvuga ngo batsinzwe barahunga ariko bapfe kandi batsindwe kandi batakaje kugira ngo birusheho gutuma umwanzi ahunga amakuru rero ahari nayo yuko abazarendo batangiye guhunga urugamba bigendera bava mu rugamba kubera ko bari kubona ko
intambara bari kuyitakarizamo kurusha uko bagera ku ntego yabo. Ejo nabashije kubona zimwe muri chat cyangwa se mu biganiro byagizwe n'umwe mu bawazarendo aganira na shebuja we député député ndumva ari député Juste député Juste amubwira ati intego twari dufite yo kwisubiza mushaki yaranze ubu ngubu nidushake twemere ati ngo M23 ifite imbaraga iri kudukubita avuga ko ngo imisada abaje kubafasha abaturutse za Ishasha na Minova ngo bahageze rwose ngo nta mbaraga bafite ngo ibyabone ukurasagura gusa si ibyo gusa kuko havugiwe mu byinshi mu sosenguzo wacu ndabona bonetse reka tuvugane nawe kuri telefone ego origin allo umeze neza Sawa sawa. Abundi kuri kamera ndimo gukora ikiganiro. Intambara igeze hehe mu Republika ya Demokarasiya ya Kongo? Intambara no muriro. Yego. Ya ibintu by'intambara bigira inzira bicishwa muri kamvuge gutyo. Mhm. Oya intambara nka tuvenda nka fro ya kibumba isani yahagaze. Yego. Nono haza fro ya masisi. Abarwanyi bahe mu vetura bagiye bigarabe abice byose barasigenga mu Burundi. Nabwo hano mushaki na Karuba. Ni kugeza bafashe Karuba. Yego. Mu birometro 5 bya Sake ngira ngo imirwano yeje niho imirwano yeje yasize M23 mu birometro 5 by'umujyi wa Sake. Yego. Iri no mu birometro 7 bya Rubaya ni centre minier. Yego. Ariko wajya kureba ninga fro ya masisi nindi fro imanuka bari kare muri za bukafu isa nimanuka za Minova yego bwa rero bikwereka ko umujyi wa Saki sani sa wafatwa kandi bamutufashwe bivuga ko Goma naho yabisigaye Goma yaba ibayizore yabifungiye umwuka wo guhumeka yabifungiye umwuka abaturage rero kubona ibyo kurya n'ibindi byose n'abasirikare kubona iki byababaye ikindi kibazo ku muturage ndumva nta kibazo kuko yaza mu Rwanda nta kibazo abaturage bafitanye usibye umusirikare oya no n'abasirikare baraza ko amategeko mpuzamahanga arabyemera yego yemera ko umusirikare ahunga urugamba yagera ku mupaka intwaro bakazitanga bakabafata bakabajyana byose birashoboka byaterwa n'imyumvire yabo ariko se ubwa mbere abasirikare ba Kongo babahungiye mu Rwanda ariko ngo Abarundi bari gupfa Abarundi bashobora kuba baragize ngo ni nk'ibisanzwe mu minsi ishize rwose baza bambara impuzangano za FARDC bari cyo kintu cyatumye mu minsi ishize M23 isubira inyuma cyane za kicanga yego kuko yisanze atari wazarendo cyangwa abari abasivili bahinwa ba FDL ari abasirikare b'abarwanyi babarusha ubwinshi yego bangwa ko isubira inyuma igenda itakaza uduce tumwe na tumwe ariko abandi bakagira ngo wenda ni no gutsindwa ariko buriya ni amayeri y'urugamba niho nigeze kubwira mu kiganiro mbere ni buriya amakenga ni umuhanga gutera udutero shuma no gutega ambushi kuko babategeye ambushi aho bita bwito Abarundi barapfa niho bavuye bahahamutse yego nibwo bongeye kugaruka ibirindo byose barabyisubisa Abarundi barapfa n'ejo ubundi barashize nuko ubu ngubu batagishaka kugaragaza n'imirambo yabo cyangwa amakarita yabo ariko ngo bambuwe imbunda ya BM yo mu bwoko bwa BM imbunda zo barazibamburiza BM gusa imbunda zo nose ko bazita nkabona nk'ibice bya Sake yego birimo intwaro nyinshi zarasaga mushaki urumva rero niho deja ejo M23 yahaye amabwiriza abasirikare bayo ko igomba bagomba kujya kurwana bagacecekesha intwaro zose aho ziri ni ukuvuga ngo urugamba rurafungwe nta bya ceasefire niyo mpamvu urugamba ruri Isake cyane rwose ubuse umuru tukiri kuri ku by'Uburundi na no gufasha FARDC kurwanya M23 Uburundi bwahakanaga ko bitabayeho ngo ahubwo M23 iri gushotora ingabo zayo ziri muri yase kandi zaratashye uyu munsi zisobanuza iki nyine nta bisobanuro ahubwo buri hantu bakora amayereri nuko bajyayo bafite amakarita y'iwabo yego ku buryo kubambaye inifomu za FARDC ariko wambaye ufite ikarita ya gisirikare y'iwanyu Burundi ubundi bagusatse barazigusangana mbonye byiburi iyo baza kubona none ikintu kibaranga ikibazo gihari n'ubundi se ku rurimi bazavuga iki ko Abarundi batamenyere iby'igiswahili cyo muri Kongo oya
abana baya burari nifungwa zabo nyinshi cyane zafashwe ariko nyine leta y'ubujyakenshi y'umusirikare afatiye ku rugamba leta kugira ngo izabyemere agari bya hano hafi wabo bashaka kujya mu mishikirano yibanga bakasubira mu bihugu byabo. Iyi ntambara FRDC ya Tshisekedi iri kwishoramo kuri M23 mu gihe atorohewe n'urugamba rwo gutangaza amatora yibye nk'uko bivugwa n'imitwe itandukanye itavuga rumwe n'ubutegetsi bwa Kinshasa, urayivugaho iki? Iyi ntambara FRDC ya Tshisekedi iri kwishoramo kuri M23 mu gihe Tshisekedi atorohewe n'imitwe ya politiki itavugwa rumwe nawe ivuga ko ari kwiba amatora. Ubu ngubu bafite intambara ebyiri hari ya M23 y'amasasu, yego, none hari n'indi ntambara y'aba Martin Fayulu bajyana bafatanya ba Moise Katumbi. Bose babonye ko uyu munsi ire myigaragambyo ndetse n'ejo bundi yohereje abasirikare katanga ariko none abantu hiri umuro ni Kinshasa cyane, hiri umuro uteye ubwoba cyane, abantu abaturage bapfuye kuko urumva mu minsi ishize ba Martin Fayulu ba Denis Mukwege bose barafatanyije nawe birirwa batuka M23 batuka iki byose, yego, ariko uyu munsi nibo bamwihindutse n'aba baturage ariko no kujya kuri social media z'abakongomani bo bakabyita ngo n'abanyarwanda ngo n'urwanda rubiri inyuma ariko ni intambara ebyiri agiye guhangana nazo kandi kuzitsinda byamugora. Biravugwa ko Tshisekedi ari gukorera kudeta amatora yabaye, ese buriya bizamuhira azabigeraho? Biragoye kubera ko nk'ubu ngubu tuvugana itangazo ntuzamaze gusohora Moise Katumbi abazivuga ko ntabwo bategereje ko ntabwo bazategereza ko bazajya kuregera urukiko rw'ikirenga ngo ari rwo ruvalida amatora cyangwa ruyahakana, yego, kuko n'ubundi arabizi ko bamwe mu bagize urwo rukiko n'ubundi bari mu matora bagomba gukora moyen tout possible bagashyiramo igitutu kuri seni soit ikegura amatora agasubiramo. Kandi abakongomani nyine ni imihanda batwitse ikisha za amapine batwitse n'abasirikare bahabahutsemo bararasa. Tshisekedi nahibuye se uri urabona Tshisekedi nahibuye n'abasirikare be bishoboka ko yazarekura ingoma? Aho ya birashoboka rega ni ukuvuga ngo usibye abasirikare bari bo mu bwoko bwe bw'abaruba maze kubwira ngo ashobora gushiduka kuko ngo yacitsemo ibice biri kwigaragaza. Noye katanga deja batoye Moise Katumbi hafi ijana ku ijana kurangira hari abasirikare bavuka bikarangira nabo birukanye abandi bose bavuga ko bashaka kwigenga. Biranavugwa ko Christian Chiwewe General Chiwewe bashobora kuba ari gukekwa amababa nawe mu mishize bavaga ko bagiye kumusaka iwe ne ariko bya gisirikare bujya kenshi bamibanga rikomeye cyane, yego, ngo yabazira ko avuka itkatanga cyane rwose urumva nyine nicyo kindi cy'abasirikare bavuka kitanga ko abari kure bashobora guhura n'ibibazo nka bimwe Masunzu wa kugiye cya Rodizere Kabila ahuye nacyo kugeza bamwe ariko nk'abari za Katanga bashobora kwirevolta rwose intambara igatangira bundi bushyashya. Twigarukire nanone ku maboko yihuje na M23 kandi akomeye ya Nanga wahoze ayoboye ku komisiyo y'amatora bagashinga Alliance Fleuve Congo AFC ese ndetse aherutse gutangaza ko bafite abasirikare benshi bari kubiyungaho ndetse barimo n'abajenerali batanu bari hafi ya Tshisekedi. Zirambaraga kwiyongera kuri M23 si iherezo rya Tshisekedi? Nyine wumva iyo ugize ibyago uri mukuru w'igihugu ukagenda ugira aba opoza benshi babigana ko uri utangiye iherezo urumva hari M23 itari imworoheye hari aba ba Moise Katumbi mu matora hari na Nanga nawe waje ahubwo nawe afite abandi benshi ndetse na Numbi na General Numbi urumva rero kugira ngo uyu munsi ujye guhangana n'abo bantu bane nago biragoye ko niwafata imbaraga gusa utatanye ngo ugiye kurwana n'abantu bane byanze bikunze buriya akenshi uri umugabo wakwegura ukigendera, yego, kuko iyo bitabaye birangira unakureye kudeta utanabizi cyangwa se bikarangira ufunzwe byose birashoboka ariko iyi ntambara izamugora ntambara yo muri Kongo izamugora. Amakuru ari kuvugwa ko Nyota TV ya Moise Katumbi yaba yafunzwe nta kuntu batayifunga kuko Moise Katumbi urumva Tshisekedi amwita umunyarwanda n'abasirikare be nuko nguko urumva icyo bakora ni ukugira ngo bafunge ahantu hose yacisha amakuru agaragaza ukuri kwe.
Kuba Tshisekedi yatorohewe none akabihuza no gushaka kuvuga ngo azatera u Rwanda, RDF ejo ikaba yaratangaje ko imyiteguye rwose natera u Rwanda yiteguye. Ibyo byo ni nka wa muntu warwanye na mugenzi we bamuniga bamurambitse hasi akajya atabaza avuga ngo nimutantabara ndamwica. Kini jiwa kajiteguza. Kabwa yati ni mwitonde zawati. Mwitegure njenza watere. Usa inshuwa nyishi bafu ze kwa zaate Urwanda. Ni nyishi aliko na mwa. Bazimbaraka Urwanda. Bilano kwa liko kukurula. Kukurula. Abatura jiku yangu wazaa mutori. Yego. Na Urwanda ona nago. Na uwanye ni mufuji zi Urwanda. Tukwa litegu ya zaate. Kandu Urwanda nguwa wabu yengu na butaka. Wafite goku Urwanda na butaka Burimuri Kongo. Yego. Wanamze mfiti chindi jisowanuru. Rwango bashiduka intambara yimukiye muri Kongo ufite ubutaka bunini. Ibigahindura isura. Ngira ngo baramutse. Nabanza rwanya n'izo ntambara ziri mu gihugu cyareka gutekereza ibyo bandi. Ngira ngo baramutse banatekereje gutera u Rwanda bakorera igoma nk'uko yabivuze, ariko se wabago mudafite kibumba ahantu hose hazengurutse. Warangiza ufite akagiko nyine kagoma nagufite. Nabantu ushobora gutera udafite uvuga ati ngiye ndamutse nsinzwe ndahungira hehe. Yego. Ari igoma atsinzwe yahungira hehe. Nago bishoboka. Niyo yaba niyo yaturuka turutse ibukavu. Yahungira hehe. Mira imisozi ya zaminembwe. Imo barabanyemurenge nabo. Yego, bameze nabi cyane. Twirwaneho ngo iri gukubita FARDC cyane. Nayo imeze nk'iyafunguye urugamba ishaka kwagura ibirindiro byayo. Urumva na udafite ahantu uhungira nago wategura urugamba. Byose muri mu gutegura urugamba utegura ibintu byinshi. Yego. Abanyekongo bavuga urimo rw'ikinyarwanda bari mu buhungiro, urabona M23 hari icyizere ko vubaha izabacyuri wabo. Izabacyura buriya umuyobozi wabo yagiye kubivuga ari ibintu baba barateguye, ntabwo ari ibintu umuntu ajya kuvuga gutya gusa kuko biri yagize. Kuba ni ibintu baje gutegura ubutaka barabuteguye bafite ahantu hanini. Hari imiryango mpuzamahanga ishinzwe uburenganzira bwa muntu. Uburenganzira bwa muntu ishinzwe ubutabazi, kuba bajyayo ikabacungira umutekano biroroshye cyane rwose. Yego. Ya byiza cyane rero, kigaragara nuko iherezo ry'intambara ari uko ari insinzi ku bakongomani bavuga urimo rw'ikinyarwanda. Oya bazayitsinda rwose, bazayitsinda yo biranigaragaza. Yo Kinshasa kamanika amaboko cyangwa sikemera, hakabaho kivu. Habaho kivu cyangwa se habaho Repubulika ya Kivu cyangwa hazabaho imishyikirano? Imishyikirano biragoye kuko yaje amazi yarenze inkombe. Yego. Yarenze inkombe ahubwo niyo nkuru yabashaka gushiduka intara zigenza atari na Kivu gusa na za Katanga. Ngira ngo Bisimwa yabivuzeho muri mu kiganiro n'itangazamakuru avuga ati nibanga imishyikirano Kinshasa n'ubundi na Kivu yakwigenga nta kibazo. Yagiye kubivuga buri hari ibintu babyateguwe areba n'inzira byacamo. Yego. Rero M23 uyu munsi itandukanye niyo muri 2013. Cyane. Ngira ngo tuzadukomeza tuganira mu bindi biganiro bitandukanye. Nagira ngo tubwire abantu ko uyu munsi amakuru ahagaze ndetse n'isura y'intambara ndetse n'ibiri muri Kongo muri rusange. Wakoze cyane. Sawa urakoze nawe. Yego. Ngira ngo umusesenguzi wacu Olivier atubwiye byinshi uko bimeze. Nanjye nta byinshi byo kongeraho usibye ko ikiriho nuko abanyekongo bavuga urimo rw'ikinyarwanda barambiwe ubuhunzi, bahisemo guhaguruka bakarwanira igihugu cyabo. Gahunda nuko bazataha iwabo, bizaba bishimishije kuko nta cyashimisha nko kubona muri iki kuri iyi si buri muntu wese ari aho agomba kuba ari kuri gakondo ye. Sultani Makenga ndetse na Makanika watwirwaneho, General Makenga na Makanika watwirwaneho baherutse kuvuga ko cyane Makanika ubuherutse kubivuga vuba, yavuze ko aho imahanga bamwe na bamwe bishimira kuba si iwabo n'ubundi bazisanga bakeneye kugaruka iwabo, ati rero bagomba kurwanira iwabo kugira ngo bahabe. Makenga mu kiganiro ruka kugira n'itangazamakuru yaravuze ati Kinshasa ikizashaka nicyo tuzayihanisha k'ibiganiro tuzabyemera, kandi nanone nishaka intambara tuzayiha intambara bikomeje kugaragara. Tuzakomeza tuganira muri byinshi, kiriho nuko intambara iri kubera muri Sake isaha n'isaha. Twakumva ko M23 yafashe Sake bitewe nuko amakuru menshi ari kuva ku rugamba ari kugaragaza yuko M23 irimo iri kwegera Sake kandi ariyo iri kuyobora urugamba kurusha uko rwayoborwa na FARDC. Mu bice ugana Minova hitwa mu bice bya Ishasha, ariko cyane ahitwa
Kiroche M23 na irahari isa nkaho yamaze kugotera FRDC hamwe usibye inzira isigaranye yonyine yo gusubira Goma ariko nta handi ifite ho kugana ngayo ngo korero ko niko bimeze iyi ni impamo iyi ni umuco wacu TV ngende umushakamba Maurice nk'umunyamakuru w'umuco wacu TV komeza ubane natwe kora subscribe share ndetse na like ibi biganiro ndetse n'amakuru atandukanye nakagaruka.